waba ufite imitsi yakunaniye cyangwa se ufite indwara yo kwikinisha cyangwa se indwara zo mu myanya y'ibanga, tugane tukuvure. Ivuriro Umusamariya Mwiza wadusanga i Kabarondo ruguru y'isoko cyangwa se ukaduhamagara kuri 0. Reka twongeye dusuhuza abantu bose bateze amatwi radio Izuba. Uyu ni umwanya w'ikiganiro Umusamariya Mwiza, ni ikiganiro mukunda muri benshi muri aya masaha. Reka tubashimire uburyo mugenda mubana natwe munabitwereka, aho mutwohereza ubutumwa bugufi, aho muduhamagara mudusobanuza tujya inama ku bijyanye n'ubuzima. Reka rero tubashimire tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe. Njyewe rero muri studio za Radio Izuba ntago ndi njyenyine nk'uko bisanzwe, aho njyewe mutangiranye kuri mikoro ya mbere ni Ndayiringe Jean Damascene, naho kuri mikoro ya kabiri ndigubwa neza Steven Muzukurangonda, umukacanzi wo mu bakacanzi kandi akamufunguza wo mu bafunguzi. Damascene rero wirangwa amahoro. Turi amahoro, turashima Imana. Hari akavura karamutse cyangwa se kamaze iminsi gasa n'akari kubonekaho, ibintu birasanzwe namwe kagezereraho hirya no hirya. Kuvango birasanzwe, burya imvura ishobora kugwa muri Ngoma, ntigwe Kayonza, imvura ikagwa i Kigali, ariko muri aya mezi kubona imvura nta kintu gitangaje. Reka rero tubashimire tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe, aho tubabwira ko muraza kugira uruhare muri iki kiganiro mwohereza ubutumwa bugufi, aho mushobora kuza kohereza ubutumwa mwohereza kuri 0782 0782 420 420 407 407 0782 0782 420 407. Aha, reka rero tugende tubabwira ko mushobora gukoresha Airtel Tigo muciye kuri 072 072 6karindwi 6 320. Aha, ngayo nguko rero tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeza kubana namwe, aho tubabwira ko uyu munsi ndifuza ko tuganira ku kintu gikomeye cyane. Tumaze iminsi tubabwira zimwe mu ndwara cyangwa se zimwe andi marozi muri iyi minsi yagiye atandukanye, turimo tugenda dufasha abantu gutandukanya nabo. Ubushize twavuze icyo biti bitega, uburyo bishobora gufata umuntu muri makeya, twabaciramo muri make. Ese bitega byafata umuntu bite mbere yuko twimukira ku wundi mwuka mubi ufata umuntu ukamujegeza, aho ushobora no kumwica mu gihe gito gishoboka. Buriya Damascene bitega abantu benshi bakunze kubyibeshyaho, aho bashaka kubyitiranya na zimwe mu ndwara abantu wenda bari basanzwe barwara hambere, ibizo bakundaga kwita ngo ni malaria y'igikatu cyangwa se ngo y'ikibwa. Ndetse hari n'abandi bakundaga kuvuga bati ibi ni za ndwara zimwe zikomeye zo twita indwara z'umumara, kuko akenshi ibitega nabyo bihindisha umuntu umushyitsi. Usibye no kuba bimuhindisha umushyitsi, hagaragara n'ibindi bimenyetso bikomeye cyane iyo umuntu afite ibitega iwe mu rugo bikanamufata, kuko nabyo ni indwara ikomeye cyane kandi ituruka ku mwuka mubi cyane wa shetani. Aho rero ishobora kumufata, noneho akumva n'inzu ari mu bwayo ishaka kumugwa hejuru, iratigita, ihinda umushyitsi mwinshi, ndetse ibintu birabomborekana muri iyo nzu. Kabone nubwo yaba ari inzu igaragara ko ifite inyubako nziza, ariko ntihabura ibintu bitangira gutakara hasi, imbeba zikirukanka, ndetse akenshi usanga abantu bafite ibintu bita imyuka mibi bitega. Hagati aho ngaho n'amatungo atangira kujya ahebeba, cyangwa se niba yabira kabira, cyangwa se yaguguza akaguguza. Mbese ni ukuvuga ngo ibitega byageze iwawe akenshi bitandukanye n'izindi ndwara abantu bakunze kurwara, ariko akenshi iyo byafashe uwo muntu ibimenyetso bigaragara nibyo ngibyo, ariko birimo nuko iyo byafashe ubuzima bwe noneho bitangira kumuhindisha umushyitsi nk'urwaye malaria y'ikigatura. Ngayo nguko rero bakunze b'ikiganiro Umusamariya Mwiza, aho tuba turi kumwe na Steven, umwuzukuru wa Ngunda, umukacanzi wo mu bakacanzi. Niko bimeze, ariko urakacura iyo ibi bintu byabonetse, cyane cyane ko iki kigori bakise ngo ni cyakufanya, ariko burya gihe navuga ngo ni cyakweri. Ni kuko iki buriya kufanya ni ikintu cyakwica, ariko buriya bigaragara ko cyaje cyangwa se cyabonetse muri no minsi,
nubwo tutagiye tubona abaguzi mu buryo bukwiye ariko byafashije abanyarwanda mu kubasha kwihaza mu biribwa. Tugarutse rero cyane cyane kuri iki kiganiro turavuga cyane ku bigendanye n'indwara bita amahembe ntabwo ari ay'inkura. Amahembe abantu bataza kuyitiranya n'ay'inka cyangwa ihene cyangwa ayandi matungo tuba dukoroye mu rugo harimo n'intama, ahubwo aya mahembe si amahembe y'ihene koko nk'uko twahoze tubivuga, ni amahembe aturuka ku mwuka mubi. Ayo nguko rero buriya Steven, abantu baba batwumva hirya no hino bashobora kuza bagenda bagira ibibazo byinshi bitandukanye, bavuga ati koko twagiye tubeshywa tukajya ahantu henshi bikanga, se ku Musamariya mwiza mufite hari icyizere cy'uko umuntu icyizere kirahari. Icyizere cya mbere kirahari, ariko n'abantu barabyumvise na wa mutangabuhamya w'i Rwamagana avuga ati njyewe ibintu byaranteraga biva mu nzu. Reka dushimire n'abantu bari mu majyaruguru, n'undi wese bizajya bivira mu nzu tuzajya tumuha interview nta kibazo kuri iyi radio azajya bivuga noneho atanga ubuhamya, avuga ati ni ukuri ibyari byambonetseho byari akaga ariko ubu ngubu bimeze neza. Abantu bari hirya no hino, reka ikindi abantu bajye bamenya burya Damascene kamarozi ariho amarozi burya ishyamba rimenywa n'icyo warikangiwemo, kandi ngo utaribwa nawe ntamenya kurinda, ntabwo yamenya kurinda. Iyo umuntu atarahura nabyo agira ngo ni ibintu byoroshye. Steve, mbere yuko tujya kuri icyo kintu twita ihembe, muri rusange abanyarwanda dusanganwa umuco wo kumenya neza ko umuntu aterwa n'ihembe ariko atari umukirisitu. Ibyo bintu ari aho byaba bihuriye? Buriya abantu benshi bakunze kuvuga Imana ariko batari mu Mana neza. Icyo nshatse kuvuga, buriya uri mu Mana neza hari ibintu biguhunga, ariko iyo ucyakebyeho gato ibyo wahungaga ubifatirwamo, kuko Satani buri gihe cyose ashaka ikintu wasitaraho kigatuma ugubwa nabi. Urugero rumwe aho ngaho ntabwo ngiye nyuzwe, bishatse kuvuga ko umuntu usenga Imana batamuteza ihembe ngo rimufate. Nese ryamufata gute kandi ari umuntu akubwira ko njye nizera Imana, njye nta mwuka mubi n'umwe ushobora kungeraho? Ikintu rero bishatse kuvuga ni iki? Buriya wibuke neza ko Yesu Kristo yaje kwambara umubiri, ariko ibyo abantu bajyaga bahura nabyo yambaye umubiri kugira ngo atubere akabarore k'abambaye umubiri uko bakwiye kwitwara ku Mana n'uburyo bashobora kubitsinda. Ariko iyo byananiranye burundu ntabwo bishobora gutuma utagira. Nose Satani ntabwo yigeze agerageza Yesu Kristo ati duhuriye mwana w'Imana. Buriya ikintu ngende gira ngo abantu batwumva, burya gusenga Imana ntibivuga ariko kutarwara kandi bivuga ko utatezwa n'icyo kintu. Buriya ni ukuvuga ngo abantu benshi muri iyi minsi, nk'iyo dusomye wenda muri Bibiliya tubona neza ko Yesu Kristo amaze kubatizwa yagiye kugeragezwa na Satani, amara iminsi 40 n'amajoro yayo 40, ngo umunsi n'ijoro byabaraga iminsi 2. Buriya ni ukuvuga ngo rero abantu basenga bashobora guhura n'ibibazo bijyanye n'imyuka mibi kurusha abadasenga, kuko hazamo no kugerageza. Ngo barebe kwize n'Imana ishobora kubyihorera gato ngo irebe ukwizera bafite mu mitima. Ntabwo njye ndi kubabwira ko buriya abantu muri iyi minsi wenda turimo abapasiteri muri iyi minsi bavuze bati ibyo muvuga kategorikali ni ukuri. Ntabwo kuba umuntu ari umukristo ntabwo byamubuza kuba yageragezwa n'icyo kigeragezo kandi kikavurwa n'umuti. Buriya nimba umuntu wavuze ngo ibitega byagera iwawe ugasenga Imana ukagira gute, ariko binaniranye Imana yashyiriyeho ubuvuzi ni ukugira ngo wivuze. Niko bimeze. Abantu rero reka tubabwiye ko nimero zacu ari 0782 0782 420 420 404
karindwi 0782 0782 kane kabiri zero kane zero karindwi. Aha, cyangwa se Tigo 0722 gatandatu karindwi gatatu rimwe gatatu kabiri zero. Aha, ngayo nguko rero bakunze b'ikiganiro Umusamariya mwiza, reka twishimire gukomeza kugenda tubana namwe, tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeza kubana namwe, aho tubabwira ko dukorera hano i Kabarondo mu karere ka Kayonza. Ukigerayo nta kindi kigo uzahasanga. Nyamuneka uzagenda akuzezengeza cyangwa agakunyuza handi cyangwa akubwira ngo naha baravura, ntabwo ari ko ibintu bimeze. Icya mbere nuko ukimara kugera aho ngaho muri gare, vamo watanye hagati y'amakontineri, urebe ruguru yawe gato hari amakontineri yanyuremo rwagati, harimo inzira nini cyane. Hanyuma ukigera imbere hari agasoko katarubakirwa, hanyuma uzamuke urahabona imodoka yo mu bwoko bita Hiace yakoraga ibyo bita taxi, iri imbere neza ishinze ibipfukamiro mu muryango winjira mu igaraje rya Rurangiro. Aho ngaho niho dukorera, kandi ukuvuga ngo yurenze iyo modoka noneho ubwo umuntu ashobora kuvuga ati mu gice yavuye kuri beka akagera kuri iyo modoka, kuri ko ushobora kuvuga uti ushobora kuhibwa. Nje ndimo ndareba beka, ndimo ndareba ku murenge aho herereye, ndavuga nti nderekeza nko mu gace kajya ku murenge ho gato yamvuye kuri beka, ndenge iyo modoka iri hanze y'igaraje. No kuvuga ngo twegeranye ni naho ngaho kwigaraje, no kuvuga ngo twebwe umuryango wacu wegeranye n'igaraje ryo kwa Rurangiro. Aho ngo niho dukorera, tukora iminsi yose ukuye mu munsi w'isabato. Abantu baza ku munsi w'isabato tubabwira ko tudakora, dukora iminsi yose, ariko umunsi w'isabato ntabwo dukora. Aha, reka rero twinjire kuri rya hembe nyirizina, aho tubwira ko abantu bashobora kuba barivuje bino burwayi. Barabizi ko promotion twatanze ari amafaranga 15,000 kuri ibintu bijyanye n'iguhabwa. Ntabwo ari kwa kundi umuntu amubwira ngo uzaze ngo tugusuzume, ngo nusanga ngo urwaye imyebuka mibi tukimenya weho ni uzabitubwira. Ibimenyetso urabizi. Erega burya umunyarwanda cyangwa se reka twongere tuvuge uwari wese ni dogiteri w'ubuzima bwe. Ukimara kwiyumva ibimenyetso twebwe twakubwiye, ntago ngewe nta pareye mfite ishobora gupima umuntu ngo amenye umuntu nta mwuka mubi mfite uzambwira ngo. Ariko izindi ndwara zo zirasuzumwa, igifu, impyiko, rwagasha, umutima, ubwonko n'ibikomonaze, ibyo turabisuzuma tukabimenya. Ariko ibibazo bijyanye n'imyuka mibi, reka tumubwire neza rero uko azamenya ate inatewe n'ihembe. Ihembe rikigufata buriya Damascene, ndashaka kukumenyesha ko ni ikintu gikomeye cyane, aho rigutikurira neza mu rwatano rwino cyangwa se hagati mu byo twita ubworo bw'ikirenge, ukaza kuryumvira mu ipfundo ry'akaguru, birakomeza bikatanya bigakubitira mu ivi, none bikazamuka mu kibero, ukabyumvira mu nyonga y'itako. Aho niho bitangira kuzamukira, ubwo ujya kumva bifashe urubavu rw'iburyo cyangwa se rw'ibumoso, ariko bishaka aho umutima utereye aho ngaho. Iyo wakandagisha akaguru k'ibumoso birashoboka ko ariho bihita bizamuka vuba na vuba, ariko iyo wakandagisha k'iburyo, wakandagiye aho amahembe wayategewe, bishobora kuza gutyo. Bishatse kuvuga ko aho wategewe ihembe, uramutse utahanyuze rya hembe ntiryagufata, ntabwo ryapfa kugufata. Ahubwo hari ikindi abandi bakora, iyo bashaka kuguteza amahembe, hari ibintu bajya bita ibihuherana. Yego, noneho umuntu ashobora kugenda agashaka nk'ahantu rimwe na rimwe wihagaritse cyangwa wacwiriye akubona, igihe agushyizeho ingenzi ibyo bintu bikaba. Ibyo bintu yabamaze gufata agataka bacwiyeho cyangwa se ahantu wihagaritse, ibi bya petit besoin, ibyo bita ahantu wanyaye, ashobora kubijyana kugira ngo bibe ikimenyetso cyo kugira ngo agukorere ibyo bita ibihuhera. None aho ngaho yareba kujyanye mu byo bita imandwa no kubandirwayo, aho ngaho bakujyana mu byo twisurwahi mu Banyarwanda barabizi, cyane nko ku bantu bigeze kubandwa cyangwa bagiye bakajya babyiniranya bingi, abo bantu barabizi, no kujya gutura ibitamba abana babo, ibyo bitanya ibyo turi bose kubigarukaho nabyo. Noneho ubwo niho bashobora gutanga bya bintu bikifashishwa kugira ngo bakore
ikintu cyo kukohereza ihembe utabizi aho niho kandi hava n'icyo twita urushiko aho umuntu atangira kuvugaguzwa akavuga amagambo aterekeranye cyangwa se bakavuga bati umuntu bamushitse ari no kuvuga ibintu byamvahe nanjye nagira ngo rero abantu basobanukirwe neza Steven impamvu ndi kugera nkuba ni ukugira ngo duhane amagambo ku buryo ibibazo byose ngiye umuntu yibaza byose ngiye turajya turabisubirikanya kugira ngo umuntu wese atumva ruko suko ngiye ntabizi ahubwo ndagira ngo abantu ikibazo cyose bajya bigira bamenya nuko bagomba kumenya neza ko ikintu cyose kiba gifite impamvu nta kintu na kimwe ikindi kibazo kimwe mbere yuko tugagira imbere kuki umuntu ashobora kuvano akajya mu bihugu byo hanze bikomeye wenda kubijyanye no guteza abantu imihembe ubijyanye no gushika abantu turi kujyana neza yego kandi ukajya kumva umuntu aragushitse hari ikintu cyawe aba yaratwaye bo akenshi bashobora gutwara ibyo bintu kuko batabitwara akenshi hari igihe rimwe na rimwe bitashobora gukunda urugero nk'umuntu iyo bashaka kumuzinga bishatse kuvuga ko umuntu yagiye gushikisha umuntu cyangwa se agiye guteza umuntu ibyo bintu bijyanye n'amahembe hari sample cyangwa se hari ibimenyetso abagukekaho dore rero ibyo uri kwibaza reba muri laboratoire zisanzwe umuntu aragenda bakamubwira bati nyamuneka ugeze kwa muganga ubwo tugeze muri medecine moderne noneho bakakubwira bati umeze ute ati ibimenyetso byanjye munda nuko ndibwamo noneho ngashishiza ndetse n'umutwe ukanye noneho kugira ngo bamenye ko waba ufite inzoka munda cyangwa waba ufite ikibazo cyo mu maraso cyangwa waba ufite ikibazo kigendanye no mu myanya yororoka barafata inkari barafata icyo twita umusarani cyangwa se uwo mwanda kugira ngo baze kupima barebe niba ari inzoka zirukanka mu mara baraza gufata n'amaraso kugira ngo baze kureba niba haba harimo na malaria ibyo bintu rero bishobora kwifashishwa nanone mu buryo bw'abadayimoni uti rero gute bo ntabwo turi buze kubona ibyo bimenyetso ari byo uri buze gutanga cyangwa se babona mu buryo bworoshye ahubwo urugero nk'umuntu bashaka kubuza kuzabyara tuvuge nko ku mukobwa bashobora gufata ahantu yanyuze muri salo wenda tuvuge muri salo ashobora kuhanyura bagafata ku rwogoshero rwe ibyo yiyogosheyeho cyangwa se ni ukuvuga niba ari umusatsi cyangwa se wo hasi aho ngaho iyo bawubonye biba bibafashije mu buryo bwihuse cyangwa se bakamutwara umwenda cyangwa umwenda w'imbere wo mu myanya yororoka n'umugabo nawe bishobora kuba nk'uko nguko reka buriya ibyo babyita sample nabo bajyana imbere y'abantu bagiye kubakorera icyo kintu reka tunoho ibyo bintu tunabihuze n'ibintu bita gufatira umuntu kugira ngo agufatire ntago umuntu ashobora kugufatira atagukuyeho sample ni ikintu kidashoboka nimba umugabo yaciye inyuma uwo bashakanye akajya gusambana runaka yagezeyo turi kujyana neza uvuga ngo umugore ashobora kukushuka urabona tuntu abadamu bitwaza akakubwira ati noneho usaka cyangwa se agatambaro agenda turabona tudutambaro dutwara mu mutwe umuntu agiye akavuga ati twabaye nk'itegeko kutujyana kuri moto n'iki cyangwa se urabona ko abadamu batwara tuntu bagenda bitwa ashobora kukaguhanaguza aho ibyo bintu atwayeho ukibwira ko yagutunganyaga none bikaba sample y'ibyo agiye gukorera wazajya ugera iwawe ukibura nuko nguko diru ziba zimeze ntabwo ikintu cyose bashobora kugikora batakubonyeho sample ibintu bidashoboka abantu bari hirya no hino reka tubabwire ko aho dukora ni Kabarondo aho turimo dufasha abantu kuri izi ndwara zijyanye n'imyuka mibi abantu witwaza amafaranga 15,000 ukazuga ugasuzumwa ugahabwa zino product from Tanzania from India from Nigeria dusuze n'abagenzi bacu turihanganisha abantu bari hano Tanzania abone mu ntara y'Akagera bari hariya Zangara za Dodoma za Dar es Salaam za Zanzibar abantu bose rero tuvuge tutimwihangana reka nsuze mu nshuti yanjye mugenzi wanjye n'umutraditional healers cyangwa se umuvuzi gakondo uri muri Zanzibar tubwira ejo bundi yarimo ambwira ati
tugize ibyago dupfushije umuntu umuperezida wacu atariko n'ubwa mbere tugize perezida kuva twabaho buriya birigora bya Zanzibar buriya nibwo bwa mbere ubundi itegeko hariya muri Tanzania uvuga ngo nimba perezida abaye wa Tanzania vice perezida bari wa Zanzibar niko bimeze noneho urabona ko buri uriya mudamu abaye nka perezida wa Zanzibar buri abaye perezida ariko from Zanzibar buri ayoboye igihugu cyose ariko akomoka Zanzibar buri baravuga kuva isi yabaho nibwo bagize perezida uvuye Zanzibar cyangwa se umwami uturutse ariko so kuvuga bari abantu Tanzania ni abantu ubundi nta no gushyamirana kujya kuba ntabwo kujya kuba buriya baravuga ati twebwe dufite umuzimu wacu saburi dufite Nyerere aryo tuganira nubwo murabona ko turimo dufite turababaye n'abanyarwanda buri urugendo rwa mbere President Magufuli yagiriye mu Rwanda kuvuga ngo kuva yaba president urugendo yasohotse rwa mbere yasohotse avamo yarukoreye mu Rwanda mbere yuko ajya mu bindi bihugu njyewe ati intwari yo muri aka karere ni intwari kuko urabona iyo bavuze bati mwururutse amadarapo agere hagati kugeza igihe uwo mubyeyi azashyingurirwa akava kuri iyi si y'abazima tukamubura kwitaka bishatse kuvuga ko ni igihango dufitanye n'abagenzi bacu bahano hirya reka rero dushimire n'ubuyobozi bwacu dushimire n'abandi bantu bari hakurya ndasuhuza abantu bari Dar es Salaam abantu bari Dodoma abantu bari Singida abantu bari Mwanza abantu bari hirya no hino bari zarusha abantu ariko cyane cyane abantu bari Kariako ari abanyarwanda benshi ari mu mujyi wa Dar es Salaam abantu bari hariya muri Magomeni naga centre uva bujya kuri Muhimbiri ari za Kigoma aho hirya abantu bari hirya no hino abantu baza kwivuza baturutse za Beya bari hirya no hino abantu bose twakoranye twiganye ubuvuzi gakondo muri kaminuza ya Muhimbiri University Institute of Traditional Medicine reka bose ndasuhuze mbifuriza ibihe byiza mbabwira ko ubuzima burakomeza ntabwo perezida yapfuye n'umuntu ubuzima burakomeza kandi burya nta wishimira ni nkuko twakumva natwe hacitse igikuba ariko reka dushime Imana ko twebwe ikiturinze kandi burya ntago ibyago bihoraho ntabwo bihoraho icyo twavuga nuko twabihanganisha abantu bari hirya no hino ibi bintu rero bijyanye turimo tuvuga ku byerekeranye n'amahembe ariko reka tubahe nimero zacu ni 0782 420 ubwo nimero turaziprononsa neza ni 0782 420 iyo ni nimero yo ku kigo Umusamariya mwiza ushobora kuba ufite bino bibazo reka tunashimire abatanzania bagenzi bacu bari hakurya batubwira bati uburyo ari ikintu nakundiye Tanzania bafite siroga ivuga ngo umuti nuwuha umuntu niwe uzakubera umutangabuhamya ariko niko bimeze buriya ntabwo nimba udafite ubu ni abantu bari mature ku bijyanye na traditional medicine barakubwira bati ibihugu byose bya East Africa byose ahenshi uzumva muri za Ghana uzumva Cote d'Ivoire hari icyo bise Haute Volta niki hanyuma n'ibi bihugu biri hafi ya Central Africa ni ibihugu bikunze gukoresha medicine traditionnel cyangwa se traditional medicine kandi ugasanga icyo bibandaho ni proof koresha iki kintu kizagenda gutya burya ngiye nimba nkubwiye ngo uri umugabo mugenzi wanjye wagize ikosa ryo kuba wagiye umuntu amurangije gukora sexual intercourse cyangwa se imibonano mpuzabitsina atwaye za sample aragufatiriye ubu ni ukuvuga ngo dufite product ibitesha agaciro reka dusuhuze ari umugabo wa hano muri Rwinkwavu reka Kayonza w'inshuti yanjye yaraje yamwe ati ngiye uba haramfatiriye bamfatiriye afatiriwe n'umuntu arabimenya aravuga ati ni wowe wamfatiriye wa muntu kumuvura bisa nkaho byanze biranga arangije aramunteza urimo urabyumva bure byabaye nk'umukino nangije nambwiye ati rero ntago ngiye namenye uwabigukoreye kuko ngiye CBC bindeba ariko wakampa amakuru yose bikara tubwire abantu ko nimba ugize ikibazo koko wenda nta muntu udacikwa wenda
ni ubupagani ariko si ukuri. Abantu burya guca inyuma y'uwo mwashakanye burya si ntabwo ari na byiza cyane, si byiza. Impamvu atari na byiza, bizana impagarara mu mutima, ugasanga wo mu muryango ntabwo ibintu bimeze neza. Icyo wakora wowe ni uko wakagombye kwirinda, ukabana uwo mwashakanye yaba afite bimwe mu bibazo bijyanye no mu myanya myibarukira, ukaza ukamuvuza ku kigo umusamariya mwiza, umugore wawe akaba umusirimu. Ibintu burya umugore Steve ufite amafaranga, umugore uko ushaka kumuhindura wamuhindura. Ubundi umugore arahinduka ariko biturutse cyane cyane kuri gahunda y'umugabo. Uri umugabo niwe ufite kumugira neza. Nimba uri umugabo ukaba ukunda umugore ufite fresheri mu mutwe, wowe wazimugurira. Wa muntu wagiye yandaye wayaye amafaranga, kuki se wewe umugore wawe utamushyira nawe mugire gitoko, ugire neza. Burya twebwe turavura ariko turi n'abajyanama, twebwe turi abajyanama b'ubuzima ariko bigenga. N'ubusanzwe abagabo bakunda umugore uri fresh, umeze neza. Kureba manyu mubagire neza, tuzagenda mureba mu mashipo y'abandi kitoko penza. Abantu bameze neza bari ibote ideal. Niba rero uwo muntu buri gihe cyose nawe ureba cyangwa se ukitegereza ukabona ntabwo biri kugenda neza, mushire kuri fresher kandi azakunyura, azakunezeza kwa kundi wamuzanya ari inkumi, nawe niko bizagenda. Hanyuma rero tuvugira ngo umuntu waba afite ikibazo kigenda kinye kenshi no mu myanya yororoka, cyane cyane icyo twise amavangingo ku badamu. Noneho kubigendanye n'abagabo bo niba abandi bagira ikibazo cyo guciciriza mu gihe cyo gutera ku kabariro, cyangwa se mu gihe bari muri icyo gikorwa cyo munsi y'inzitiramubu. Aho ngaho rero iyo bigenda nabi, hariya tuba dufite product bita urugwiro mu rugo ku badamu umuntu ashobora gukoresha afite bino bibazo bijyanye no mu myanya n'indi product ku mugabo bita ibyishimo by'umuryango. Iyi ni product turimo dutanga kuri promotion ku mafaranga 7,000 byonyine. Product bita urugwiro mu rugo, ni ijambo konyo karigarukana. Burya kwitwa umugabo ni iki? Kwitwa umugabo ni ukuba ufite ubugabo. Nose udafite oya ukuvuga nesambwira ngo ubugabo butakora, hari ababugendana ariko budakora. Uzubwo ngo ntago kijyaba ari umugabo, uba warahinduriwe izina my friend. Oya kuze kugira umugore nta kibazo afite, uwamuzanye ntacyo yabuze iwawe, ukananirwa kurongwa, icyo ni ikibazo gikomeye. Icyo gihe usanga umugabo nyoko amukwatsa akamwihera abandi, ntabwo byakirwa rwose. Ni na mpamvu wumva muri Kigali hari ahantu hamwe mu gace kamwe nigeze nyuramo, umuntu asatira ajya za Nyamirambo, barambwira ngo hari haba abapfubuzi, abantu bapfubura. Ubwo rero ari hafi aho abapfubuzi bamugeraho. Ariko ubundi umupfubura ni iki? Nukuvuga ngo ubundi twebwe tunabifata, reka tubifate nk'ibintu ibijumba wabitetse, nukuvuga ngo byabuze umuriro uba muki. Ubwo rero ufite inkwi niwe uri buza kurya ibihiye, arabipfubura. Nukuvuga ngo ufite inkwi arya ibihiye. Ni ibintu byumvikana mu bavandimwe. Nubwo wenda abantu benshi abantu benshi bajya bampamagara, bahamagara abakobwa bacu bita ba telefone, ni gake cyane uzumva nitabye telefone ko dufite abakobwa. Ntabwo Steven azabona umwanya, ariko nibyo ubundi muri customer care ibifite umuntu ugomba kugira, natwe tukita ku barwayi tukamenya ibibazo byabo. Wajya gufata telefone ngo wongere wite no mukacanze mfite hano, ntabwo uzigera umwumva kuri telefone. Nanjye kumfata kuri telefone nifashe ubwo nukiye Steven yansimbuye ari kumwe n'abarwayi. Ari kuvuga ngo rero reka twebwe dufatanye Steve tubwiza abantu kuri dore kuri nyako. Uyu munsi wa none nibamenye ko uyu munsi niba wagize ibimenyetso bikwereka ko ufite ikibazo cy'amahembe. Twavuze ko ndetse umuntu ihembe rifashe ritangira kumuvugisha amagambo menshi y'amangambure. Aha ni uzasanga umuntu atangiye kuvuga ibyo mugenzi we yapfaga na mugenzi we. Noneho hari igihe bashobora kuriteza umwana wawe akaba ari we uhura naryo ako kanya. Uzasanga noneho havuga ibyo mu muryango biri hagati yawe n'uwari guteje. Akenshi rikunze kuvuga n'uwaryohereje n'uwari we ati kanaka. Ni wagererera aho ngaho ukavuga ati kanaka atejwe ikintu. Abantu ntibazanaryitiranye burya n'indwara y'umusonga.
kuko naryo rikubita ariko iyo igucumise ushobora kuruka amaraso immediately ni ukuvuga ngo umuntu ugatangira kubona arutse amaraso menya neza rwose ko uwo muntu afite ikibazo cy'ihembe. Ikindi nuko uzamusanga n'ibintu by'ibimenyetso bijya gusanga ibya malaria ariko none havuga amagambo y'amangambure akenshi uzumva avuga nyine ibya bibazo bihereranye no mu miryango y'ibyabantu afite umuriro se kada umuriro savana abantu batumva rero barwaye malaria bakavuga ati reka tubyukire ku kigo umusamariya mwiza twebwe naho duhuriye no kuvura malaria oya ntabwo ari malaria ngaho gukora impamvu rero tubabwiye twushimye ako kantu no kugira ngo umuntu ashobora kuvugagura bitewe nuko malaria yamurenze aboneze ajyane mituweli yajya ku kigo nderabuzima kimwe cyangwa se yegera umujyanama w'ubuzima umwegereye bamuhe kwalite mu muntu mu gitondo abyuka yigire mu mirimo ye. Ngaho gukora reka tubashime tubabwira ngo nimero zacu ni 0782 420 420 420 cyangwa se 0722 aha turimo turagenda tubabwira kuri ibijyanye n'ibitega twabibasobanuriye ibijyanye n'ihembe turimo turababwira kandi tubabwira ko iyi promotion tubafitiye ni promotion igura zino product from Tanzania from India from Nigeria. Izi ni product tubafitiye umuntu ashobora kuba yatejwe ihembe cyangwa se yatejwe icyo bite gene runaka tukamukubita umuti bita kiboko ya majini kuko ngo kubita ya majini akagenda nawe genda byumva bikagenda abanyarwanda cyarashe mu byerekeranye n'abasangaga abapfumu bajyaga bakoresha icyo twitaga uruheza ngo ibyo bintu bihere ariko tugira icyo bita umwirukana bazimu uwo mwirukana bazimu urahari hakaba hari n'indi medicament cyangwa se indi product nayo iyo bita umusenda bazimu uwo rero niwaza bakakubwa bati uyu ni ugomba kwirukana ibyo bintu byose byabateye izo ntezi zose ntuzirwe ugira ikindi kibazo upfa kwa wisobanuye uburyo ibyo bintu bigufata. Abajya abanyarwanda n'abahanga nigeze kugenda ngeze ku rugo rw'umuntu avataka nagace tuwo mwana ntago wabimenya bagataka nagasenda bazimu hoteli ateshate ko kuri muganga ko bagati wakakarura abona yugafashe ukakihumuriza umwana ushobora kurara umwana yaba yavuye ahandi kabona umwana arayashiduka gafata gutyo ukakagira ukamuvuguta kandi ukakamusiga no kongera kumva umuzimu amugenda rero ni ibintu byinshi abantu bagiye basobanukiwe tubabwira ko dukorera hano Kabarondo rwose ukigera muri gare urinjira neza muri gare urebe ruguru yawe gato urahabona za kuvuga ngo nimba ugeze muri gare ya Kabarondo ntago wongera gusubira muri kaburimbo nimba usubiye muri kaburimbo ubwo ntago ugiye kumusama ubwo yaba yahabye ubwo wahabye ubwo nyine urubuye riba yakugiyemo wabuyereye ni hari igihe ashobora kuza afite rwaserera abadayimoni bari kumubuza ndetse no kujya kwivuza ndetse ari umuntu bamuzana yaba mwageza avuga ati njyewe aho sindi buhagere nuko nyine yamaze kuhabona kizo products zihari ukuvuga ngo burya n'abadayimoni ariko bazi Yesu ntabwo wumvisha ubahuye atari ko duhuriye mwana w'Imana ati tubabarire twigire muri zirango mumugana niko bimeze. Hanyuma rero icyo twakubwira zamuka aho ngaho rwose hagati y'amakontine urebye ruguru yawe ako kanya urahabona inzira nini atanya cyangwa se nyuramo rwagati ukimara kunyuramo rwagati urahabona agasoko katarubakirwa imbere yawe urabuhabona iyi taxi ishinze ibupfukamiro aho ngaho ni mbere y'igaraje rya Rurangirwa iruhande rw'iyo taxi irebere neza inyubako ihari yanditseho iki cyangwa se hariho icyapa cy'umusamariya mwiza. Aho ngaho rero niho dukorera abakunzi b'ikiganiro umusamariya mwiza reka tubwire kwa mbere kugeza ku munsi wo kwa gatanu reka tubabwira ko aho ngaho niho dukorera tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe aho tubabwira ko nimba umuntu aje agomba kumenya ko dukora iminsi yose ariko ku isabato ni ikiruhuko kandi iyo umuntu ahageze ashobora kugira amakenga akaba yareba koko nibimenyetso bavuga ku musamariya mwiza nibyo masanze ushobora kwasanga
ifishi tuguhereza twakireho umurwayi uzarebe ko yanditseho umusamariya mwiza. niba yiguha ugasanga atari uzavuga utumenya nibeshya hatariho unahamagara ya nimero turaza kukubwira mu kanya. ushobora kuhasanga amagambo yanditseho umusamariya mwiza ku rukuta ndetse no ku cyapa cyabo aho handitse umusamariya mwiza. Ikindi twababwira cyo nuko udupfukamunwa tw'abakozi bo ku kigo umusamariya kenshi tuba twanditseho umusamariya mwiza cyangwa se baduhinduye, ariko icyo twakubwira cyo nuko ugomba kuba n'amataburiya azasanga ari byo byanditseho akenshi. Ngaho nguko rero reka tubashimire tubabwire ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana na nimero zacu ni 0788 420 420 cyangwa se 072 672 072 aha izo ni nimero zo ku kigo umusamariya mwiza. ashobora no kwagira akavuga ati nyamuneka ubwo ngeze muri gare wa mugani hatagira n'ujya kunyiba cyangwa se akanzizingeza reka nzihamagare. tuba dufite rero customer care uhitaza akagufasha ukamubwira ahantu herereye akaza akagutwara. ibyo biroroshye. ikindi buriya Jean Damascene burya ngo hari abavuga ariko badakora. Yego. Yesu we hari icyo yabivuzeho buriya yaravuze ati imirimo myiza niyo izabinjiza mu bwami bw'Imana. nta kindi muzaherekezwe n'imirimo. gukora udafite imirimo ntacyo bimaze. ikintu cya mbere rero tujya kubabwira ni iki ngiki: ntuzumve ku magambo y'abantu bavuga ariko batakoze. wowe ngwino twe tugukorera ikintu kimeze gitya. niba utubwiye uti njya mfatwa n'ibintu nijoro bikambuza amahoro, akenshi birampindukiza. abantu benshi bajya baterwa n'ibyo twita rubuyero. noneho aho umuntu ashaka no kuryama yajya kubona akabona uburiri bwe bwahindutse, aho yashyiraga amaguru niho yashyize umutwe, aho yashyiraga umutwe niho yajyanye amaguru. cyangwa se ugasanga umuntu afite indasago zidafite gahunda. ugasanga umuntu n'abantu barasaze ibintu by'imyuka mibi bavuga ko babandwa. ibyo bintu bibakukiramo bibabuza n'imigisha, aho bagira ikibazo cyo gufata ku ifaranga ariko ntumenye irengero, ukagira ngo bashyize mu mifuka itawutse cyangwa imifuko no ukajya wibaza bakavuga ngo ni inyatsi babateje, ngo ni inyatsi. ibi gusa ko inyatsi ibaho, ariko ibi bintu ni ibintu biba biturutse ku myuka mibi. ku buryo umudayimoni akwemeza kuzajya unywa inzoga ntuve mu kabari, bakugiye umufuka ushiriye ni uko gutoboka. wagereyo batese 100 ati ndakora hakaba n'ihene nzanye n'urukwavu ataruzanye. ibi akenshi babitezwa n'imyuka mibi, kuko akenshi bajyaga kubandwa babarasaga indasago zirimo imyuka mibi, noneho babemeza ko bagiye kuba umugirwa wa Nyabingi cyangwa ngo utuye abana banje 8. abo bantu bakaba baratanzweho ibitambo mu ubwo buryo, ariko ababyeyi babo aribo babikoze. wenda uyu munsi none bakaba batakiriho, none imyaku niyo myuka yabakurikiranye. ivyo bintu bishobora kubateza inyatsi zo kutagira ikintu babona iwabo. niba rero ufite icyo kibazo, simbuka gato uze hariya ku musamariya mwiza. nimero zacu ni 0782 420 420 420 420 0782 420 420 cyangwa se 072 6 Ikiganiro n'umusamariya mwiza dukorana i Kabarondo. munegeza muri gare ya Kabarondo azamukira mu kuboko kw'ibumoso bwa gare akinjira mu isoko ritubakiye, aho tukubwira ko nimba umuntu ageze haruguru ya gare kuvuga ngo ureba utwo dukontineri turi haruguru y'isoko ukaturenga ukinjira mu isoko ritubakiye, noneho bati muri haruguru y'amazuri ari haruguru y'isoko niho ushobora kubona aho dukorera twegeranye n'igaraje rya Rurangirwa. twanababwiye tuti hanze y'igaraje rya Rurangirwa hari taxi ihasaze cyangwa se yahapfiri yananiwe gukorerwa mu igaraje. ubanga iyo taxi ikubwira neza ko hageze. nubwo burya hari igihe umuntu agera nko muri gare nka kuriya yaba ari kuyoboza atari ko ku musamariya ni hehe, cyangwa se ntugatahita avuga ati ku musamariya ni hehe, akaba ati ahantu
kwa Rurangirwa hari ikimodoka cyahasarije ngo kigitagisi hari umuntu warumbwiye ngo ni hahagaze harya buriya kugira ngo wirinde abamami hari abantu bashaka kuza akakumama ati ngwino nkujyane wenda niba gufiteho komisiyo akakuyobya kujyana handi hatari muna kugeza kuri iyo modoka y'igaraje cyangwa se ku igaraje rya Rurangirwa wowe ushobora kumubaza uti iyo modoka ibaye no icyo ni ikimenyetso rukumbi kandi ubureba kuri beka ngayo ngukorereka tubabwire ko izo ni nimero ushobora gufata ukaba wagera ku kigo Umusamariya Mwiza nshuti bakunze b'ikiganiro Umusamariya Mwiza bagiye batwandikira bari za Nyakarambi abantu bari za Rusumo boda reka tubabwire ko ni kwa kundi promotion n'amafaranga ibihumbi 15 kuri zindwara za myuka mubi product zacu nk'ibyishimo by'umuryango ko bagabo 7,000 byonyine product biturugwiro mu rugo ni product umudamu ashobora gukoresha ibijyanye no mavangingo yishima mu myanya y'ibanga betse ko tubafite na product bita cleaning ni product ushobora guteka muri 5 litre ukazajya witabaza mu myanya yawe y'ibanga ibijyanye na za infection ukutabaza za infection irinere zikagenda zivamo bigasohoka kuabara ko mu kiziba kinda cyangwa uruhago rudakora neza ibihumbi 7 nibyo ritwaza ubundi ibintu birangira amahoro waba urwaye izi ndwara zisanzwe zitari amarozi ushobora kuzana mu bira bya mibe bya trichomonase umugongo imitsi abantu bikinishije bo twongera tubabwira ko 15 bitwaza ugatwara no product ukava kuri ibi bintu bijyanye no bibazo bijyanye no kwikinisha ndetse ingaruka zazo kureka tunababwira ko abagabo bikinishije bashobora kugira ikibazo cyo gupanura prostate irapanuka igata icyo twita ikagira ikibazo cy'intuza cy'ubuzira navuga ngo ikisi igira inenge bavuze gupanuka ku kintu no kuvuga ngo nimba umuntu bavuga ngo wenda yapanutse anisi bavuga ngo iyo yashatse nta kuvuga ngo aratekereza uyashatse kwituma yamarara abikora kakanuka itakazi no kuvuga ngo nimba umuntu yapanutse runaka wenda nk'uruhago bavuga ko uruhago ruhita no kwanga igihe cyose ashaki nk'igihe abitekereje aho kugira ngo yifata gereyo ntagerayo no kwanga none uwapanuye iriya prostate akayikoresha muri buriya buryo byanze bikunze igihe ahuye n'igitsina gore bihita byizana nuko ngukora no kuvuga ngo ni kwa kundi umugabo ajya kwihagarika akabona ari gusohora amasohoro kwa kundi igitsina cy'umugabo kuko aba yaragifashe mu buryo runaka areka ko nibi bintu umusaza wa Rusumo w'inshuti yanjye utwari kumwe arambwira ati nukuri Imana igibaho imigisha ati ako Kanyamerika ati ntabwo byoroshye ariko ari igihe ugira gucya nk'umudamu wawe agapfa umva ko nta wundi mugore uzongera kubona no wareka kumuzana ukavuga ati nzajya mbyirangiriza icyo gihe uri kwitera ingaruka zirutwa nuko wazana undi mugore mukabana amahoro nta bindi bibazo hari n'abandi bananirana hari n'abadamu ugasanga nyine baravuga ati uwa mbere yananiye n'uwa kabiri arananira mbivuyemo nzajya mbyikorera ntago umugore ntago ari umwenda ugura mu isoko ejo ngo uhindure abantu bafite ibyo bibazo bijyanye no kwikinisha aho ushobora kugutera kanseri ya prostate ushobora kugutera umugongo udakira umutwe udakira aho ushobora kugutera kugora n'ubusazi kuba washaka kuyayuka nkuba kakanya abantu bakabiyoberwa batese ni biki bimwadutse akenshi wenda bakaba banavyitiranya na bya bintu by'amadayimoni atari nabyo ikindi nuko intanga ze ziba amazi kubura urubyaro n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye ni kimwe no ku mugore nawe ashobora kuba yakritorisi tumagira ibyishimo no kuba yazana amavangingo irarigita kandi kaba ishobora gukomereka ikindi twanababwira cyo nuko ashobora kubura urubyaro akagira umutwe udakira umugongo ikiri no guhora aribwa mu kiziba cyenda kuko gihe ari kuzunguza rwa rutoke cyangwa se yakaroti cyangwa ikindi kintu ari kwikinishiriza ukuvuga ngo hari amavangingo ashobora kudasohoka uko adasohoka rero ni kugenda n'ibyiyumvo by'imitsi ishinzwe kuvura cyangwa se ibyo twakita ibitanga bya byishimo nabyo birapfapfana ugasanga icyo bita amahormone sexuelle cyangwa se imisemburo ishinzwe
kuba yatanga ibyishimo ikagenda ikangirika. Aha Steve, reka tunababwire ko twabateguriye n'indi ndwara ariko abantu bafite ibyo bibazo ni 15,000, abantu bafite uburwayi busanzwe hari amibe trichomonas, abantu tunababwira ko abantu bafite amibe ishobora kugutera ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Buri amibe ni ikintu kibi cyane. Icyambere ishobora gutanga ibintu bitanu ku muntu ako kanya. Icyambere ishobora guteza ikibazo cy'impyiko. Icya kabiri ushobora kurwara igifu giturutse kuri amibe. Ikindi cya kabiri umuntu ashobora kugira ikibazo cy'isereri horaho ndetse rimwe na rimwe ukajya witura nk'umunyagicuri. Ikindi ishobora guteza ikibazo ku bigendanye n'umwijima cyane cyane ku biremaho udufuka cyangwa se ukateza ibisebe. Ikindi ishobora gusesera mu bihaha aho uzajya wumva umuntu avuga ngo ahora aribwa mu bihaha n'inkorora zidakira. Inkorora akahoraho yajya kwa muganga ngo bareka ari n'igituntu bagasanga nta kibazo no gucika umugongo bidashobora kuvaho n'umunsi n'umwe. Ikindi no kuguca umugongo ndetse no mu kiziba cy'inda umuntu akaba yababara aho ngaho. Ubundi yaba ari umugabo agakorwa na mibe, yaba ari umugore amavangingo akabura burundu bitewe n'icyo kibazo. Uratugana aho dukorera ni hano i Kabarondo. Nimero zacu ni 0782 420 420 420 0782 420 420 cyangwa se 072 677 twagiye tubabwira rero uburyo umuntu ashobora kuguteza ihembe n'ubundi burwayi bwinshi bigiye butandukanye bujyanye n'imyuka mibi. Cyo twanababwira ko nimba wa mugore bafashe wa musatsi wo hasi bakawutwara, uvuga ngo wa mugore aba afite ibyago by'uko ashobora kutazasama. No kuvuga ngo baramutse batwaye neza urwogoshero rwo ku myanya y'ibanga ye, byanze bikunze agomba kugira izo ngaruka. Kandi n'igihe burya reka abantu tunamenye burya umuntu ashobora no kurwara umutwe w'uruhande rumwe, umutwe ukakuzengereza ugava wapfuka n'umusatsi nijoro ukajya kubona ibintu byaje n'umutwe w'akaberete. Icyo gihe akaba ari umwuka mubi bagushyizemo ukivuza ukamwe imiti yose ishoboka kandi ari udusatsi bakuye ku mutwe wawe. Ibyo byose rero turababwira ko nta muntu wakuroga atagukuyeho sample y'ikintu uko byagenda kose. Hari umuntu rero ushaka kwibwira ati noneho kwiyogoshesha nk'ahantu none byazaba ibintu bidasanzwe. Keretse ahari yenda yumvikanye n'umwe mu bakogosha iyo imisatsi yose ibisa n'iyavangavanze. Nose nibaje nk'iyogoshesha n'undi akaza ibyo ntabwo byashoboka. Ntabwo yakubura. Umunyarwanda ni wavuze ngo ushaka nakubura mu rukumbi. Nimba umuntu agize gutya akazana uburezi agakinisha umwana gukoza ku munwa ho biroroshye cyane. Umuntu agushaka ntabwo yakubura. Nimba rero ufite bino bibazo bijyanye n'indwara uratugana dukorana i Kabarondo, uza witwaje amafaranga 15,000. Ari umugabo baba barafatiye umudamu ahora aribwa mu kiziba cy'inda, hari n'umudamu ari abantu bashobora kuba barabuze urubyaro bamaze igihe kinini gishoboka. Abangaba rwose product zirahari ku bwinshi, nta kibazo cya kwibwira uti buriya twakongera kwibutsa abantu bitwa ababyeyi, ariko cyane cyane ababyeyi baba mama, wenda abapapa benshi babibereye mu mirimo ishobora gutuma wenda akenshi atabonana n'abana b'abakobwa. Ariko burya abana b'abakobwa kenshi bakunze kwitabwaho kandi bakunze guhura n'abamama kenshi kuruta uko bahura n'abapapa. Ariko wowe niba ufite umwana w'umukobwa, nyamuneka ukaba uzi ko agejeje igihe cyo kuba yakinjira kenshi mu byo twita ukwezi cyangwa se mu mihango mu yandi magambo. Abo bantu binjira mu gihe cy'ukwezi akenshi hariya niho bana benshi bakura ibibazo bigendanye no kuba bashobora kuzingwa. Ukibaza umwana wawe impamvu ari mwiza cyane ndetse wamujyana muri babandi reka nguhe nk'urugero gutwara sample ku mukobwa ujya mu mihango buri kwezi biroroshye. Kurabizi neza ko kiranazira no gufata biriya bintu bibindishije none akaba ashobora kubishyira ahagaragara. Usanga abantu benshi uzagenda ugende
unarebe usanga ahantu bagitaye buri rero bishaka kukuzanira ingaruka kugutera ingaruka nimba ikintu cyose kiri ku mubiri wawe igihe utizeye umuntu muri kwa ariko barasa no kutamwizera ubuzima bw'umuntu bwawe nta mpamvu nimwe yo kugira ngo wizere umuntu kuko turabona ibintu bijyanye n'imyuka mibi ibintu bijyanye n'amarozi ni ibintu byeze aho umukobwa agira gutya akagira imyaka 25 35 agakora akihanga uwihanganye akajya kabona umusore bararambagizanye akaza agafata irembo bakagira no ku munsi w'ubukwe abagatumva ukumva telefone ayikuye vuga ati ibi bintu birahanze muri iki gihe ubukwe bugapfa bwa mbere kabiri gatatu icyo gihe menya ko iriya ifo faire attention menya ko ango harimo ikibazo uze witwaje amafaranga 15 tuguhereza zino product hari product tufite twebwe twanababwira n'amazina yazo reka tunashimira n'umuntu wari umuntu Steven mano burya abantu ibiganiro byacu barabyumva baranabikunda ari umudamu wanyibwira ati ibintu muvuga kategorikali n'ukuri ati nge nabonye n'abantu runaka ugasanga afite akantu kaka za product twababwiye bakagira ngo ne parufe kandi ni ya product yirukana imyuka mibi agenda yisi yaraje avuga ati si product ati ko mbona umugore wa kana kakakana gatwara kandi nge mbona ari umubavu mwiza mbanigeze ngo ni umubavu atahubwo naramubwiye ngo kagurirwa yarambwira ngo yagatumye mu Buhinde ati se burya muratugira ati numva gahumura neza atazi ko ya product yirukana ibibazo by'imyuka mibi ntabwo twe tugushyiraho amase atazagira umuntu basiga amase ati uyiriranwe iminsi yose cyangwa umuntu yajya ahantu bakamubwira ati zana inyama ahubwo twe tuguha ako kantu witaga umubavu mwiza ni kumva hari igihe ushaka no kugacana mu nzu byabaye ngombwa biterwa n'umwuka mubi dushaka kukwirukana ni nakubika mu nzu hari ucana mu nzu nakushobora kwisiga ni handi umuntu ashobora kukohereza ibya bintu twisi bihuherano agasanga ya product ikabyirukana bitaragera no bitarakugeraho ukumva uko biravugira mwirukana bazima nayo ngo tunabafitiye kiboko ya majini kuba ngo birashahurana ako kanya ni ukuvuga ngo igini ryari bukugendeho icumva iyo mpumuro yirukana ya myuka mibi Steve iminota ibishize yabigenze bite buriya ni urayiriye se ntabwo ari ukuyiriya gusa ahubwo cyagura yikacaje akaryoshye nikahora ariko bigenda ubyusigaye urya ugakacanga ukarya n'iminota nyamara burya mu kinyarwanda bakunze kubanga umwanzi w'ibihe n'amasaha amasaha bayiruka iminota 8 dusigaye reka tuyibyaza umusato babwira ko dukorera ni Kabarondo nimero zacu ni 0788 420 420 yes 0782 420 407 cyangwa se 072 637 aha tunababwira ko ubwo ushobora kohereza ubutumwa bugufi cyangwa se ukohereza kuri WhatsApp ya 072 637 aha tunababwira ko mu minsi mikeya ibi biganiro tubakorera hano kuri Radio Izuba muzajya mubikurikirana kuri YouTube channel y'Umusamariya Mwiza mu gihe gitoya muraza kujya mubibona aho tubabwira ko YouTube channel yacu mugiye kujya muyikurikirana babibona mukora subscribe ibintu babimeze neza Steve sinzi nimba ari ikindi kintu wavuga mbere ikintu twabwira nuko kumukanya rwose umuntu wese witegura kuvuga ati numvishe ibiganiro kandi biranyuze numvishe ko imyuka mibi koko iriho icyo twabwira n'abantu b'abanyamatorero akenshi bashaka kugira ngo umuntu ahere hause ntago baracyamusengera umuntu bakamusengera mu nzu ni kenshi umuntu yanga kujya kuvuza umuntu akagenda Imana yavuze ko ntazava nzaba none se ni bangahe uzi b'abakobwa bafite imyaka 35 agategereza umuhungu akamubura 45 akagera 50 umuhungu bavuganye mu itorero akazarinda ashaka undi ubwo sanga umuntu afite imyaka 50 wamubaza ukabona ni nk'umuzimu wamuzezengeje akakubwira ngo ngiye ngo mfite isezerano akisezerano rifitanye nande
wa mwuka iryo sezerano ritashobora kujya gusenga ujya kumenya ko kujya gusenga gusubizwa ntago bivuze ko amagambo yose ibisubizo byose tubona dushobora kubihabwa n'Imana ushobora kubiharwa n'umwuka mubi wa Satani bitewe nuko mu mikorere yawe mu mibereho yawe ushobora kuba baganura ibibi cyangwa baganura ibitazashoboka ase ntago bizi neza cyangwa bigendanye n'irari ryabo ntago uzi Daniel baravuga turega njyewe mwami cyo nkwangira n'iki nuko buri gihe umpanurira ibintu bibi gusa umanurira ibintu bibi cyangwa niyo Roboamu tujago je byumvikana uburyo nge iki gihanuzi uyu muhanuzi amanurira buri gihe cyose yagiye kumpanura ntabwo ashaka kumpanura ibyiza ni ibibi abahanuzi bandi hafi 400 bose bahuzaga inama ati uwo kuki udahuza n'abandi ntabwo mukundi mari urimo bari yego reka tunawushimira rero tubabwira ngo imigisha y'Imana bane namwe nimero ni 0788 magana na makumyabiri kane kabiri zero kane zeru karindwi umunani kane kabiri zero kane zeru karindwi cyangwa se Tigo 072 gatandatu karindwi gatatu kabiri zero aho dukorera ni hari Kabarondo ugeze muri gare ya Kabarondo babazwa n'amafaranga yawe umuntu amafaranga yakuvuna reka kuyatakaza ahantu tateganyije cyangwa se umuntu akakwiba buriya nge bijya bintangaza umuntu akajya mu isoko afite amafaranga yabona abantu bari kwamamaza ikintu mu isoko bazanye ugahita ujya gukata wari ufite gahunda yo kujya kugura ikindi kintu ni miss management nuvuga ni imitekerereze mibi kora ikikujyanye wavugaga kujya kugura umwenda mu kanya baravuze bati hano inyama rwose ziryoshye nubwo ukayagura inyama yamiranga rero impara zigeze zicuranga igira basare bamutumye ingobyi we yizanira inyama ngaho ngoko bakunze bikigana umusamariya mwiza reka tubabwire ko tufite mashini ibasha gukura imyanda mu mubiri abantu bafite ibibazo by'ibitega abantu bafite ibibazo by'ibijugunyirano abantu bafite uburozi bw'amaryano bwabo ndi bushibuka bwa buri kwezi reka tubabwire ko tubafitiye product ibasha kukuvura buno bibazo bijyanye n'amarozi abantu bafite ikibazo cy'igifu abantu bafite ikibazo cy'umutwe udakira abantu bafite ikibazo cy'uruhu uruhu rwarakuzengereje usangwa umuntu afite amabara nk'ay'inkende cyangwa se amatashi ukagira ngo ni zino zoka zo bitaga ntuze zo bitaga impiri nizo nabonye zigira amabara menshi cyane ku mubiri wazo ariko yabundi iyo bavuze inzoka bita imanika baba bashatse kuvuga iki imanika buriya ni inzoka y'ubwoko bwo bita teniya iba mu mubiri w'umuntu iyi ngiyi ishobora kugeza nibura kuri metero 12 kurimo iyi rero kugira ngo yivanemo hari product tufite iyi product bita rukogoti basha kumena igikono cya mibe igakuramo igikono ni nayo product ibasha kuvura indwara bita teniya bilharziose izi ndwara zose ziba ziri mu mara muri intestine reka tubabwire ko iyi product iri kugura amafaranga 7,000 byonyine ukaza ukanisuzumisha ibintu bikarangira amahoro reka tubabwire ko rero turimo dusatira umusozo tubabwire ko aho dukorera ni hani Kabarondo imugeze muri gare ya Kabarondo uraca urabona utwo dukontinere turi haruguru y'isoko uraca mu isoko ritubakiye dukorera haruguru y'amazu ari haruguru y'isoko ikindi nuko umuntu ashobora kuza n'ikinyabiziga agakata kuri beka agasa nk'ukata werekeza ku murenge mu rubavu rw'ibumoso arimo agenda yerekeza ku murenge cya kimodoka ya modoka yapfiriye ya Iyasi itagitwara abantu kuko yapfuye iri hanze y'igaraje aho ngo niho bita ku Musamariya mwiza urahabona icyapa nimero yo ushobora kugenda uhamagara igihe cyari cyo cyose ukitabwa cyangwa se ukaba wahamagara mu gihe nyacyo nuko uhamagara saa 9 za mu gitondo kugeza saa 11 za nimugoroba burya natwe turaruhuka kuvuga ngo nimero tugiye kubabwira ni yo ngiyo yonyine 0788 kane kabiri zero kane zeru karindwi 0788
420 420 407 aha cyangwa se Tigo 072 6 tubafite product ibasha kuvura ikibazo cy'imitsi n'umugongo mu minsi ine iyo product rwose umuntu abagenda neza yemye abana kuvuga ngo uri kugenda wunamye cyangwa se umeze nk'umuntu wacitse umugongo cyane tuyikora mu buryo bwa capsules mu tunini unywa akantu kamwe umunsi ejo bundi kandi ibijyanye n'umugongo bikaranga oyo kabyibagirwa nk'uko imbwa yibagiye kunywesha niko bimeze abantu bikinishije iyo product y'ibihumbi 15 ugenda ugakoresha bikuraho zangaruka zose umuntu akagombye kugira mu gihe yamaze gukora icyo gikorwa kitari cyiza. Ikindi twanabwira abantu nimba ufite product koko warayikuye hanze ntago ari product waza ngo ubwire umuntu ni product ngo uzayigura 5,000 ngo harimo gusuzuma no gutwara imiti. Urumva iyo product ariyo koko yaba atariyo rwose ntago ibintu dukora ni ibintu biririyo ibiri clear. Reka rero dusoze tubabwira ngo nimero zacu ni 0788 420 407 420 cyangwa se 072 abakobwa bashaka gusubira ku muco nyaboneka product yo guca imyeyo amafaranga 5,000 ntabwo ari imyikubuzo mutaza kubyitiranya ni imyeyo iri ahantu mu ibanga ry'abakobwa ibyo bakoraga twita mu rubohero 2,000 ku muntu ushaka kuyikoresha igihe kirekire ariko umuntu ushaka kuyikoresha mu buryo bwihuse avuga ati ubukwe bwanjye buregereje ndabura amezi 2 cyangwa ukwezi kumwe uwo nguwo ashobora gutanga 5,000. Steve reka mushimire dushimire rero n'abanyarwanda bose ndetse n'abanyarwandakazi bose bari baduteza amatwi tubabwire tuti mugubwe neza kandi mugire impagarike n'ubugingo. Murakoze cyane. Waba ufite imitsi yakunaniye cyangwa se ufite indwara yo kwikinisha cyangwa se indwara zo mu myanya y'ibanga tugane tukuvure. Ivuriro Umusamariya Mwiza wadusanga Kabarondo uruguru y'isoko cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788420407 kuri 0788705073 no kuri 0726731320.